Ana, muka menyela. Ulang johere, je, jemui, baba nunggu. Ni itsinda ry'abantu bahuje ururimi, bahuje umuco,
kandi bakaba no mu gace kamwe. Simba kopeje. Kindi ushaka igisubizo. Bite kukomeje gusarara iyo imiti uracyari kuyinywa cyangwa urayihoreye? Papa ari umunsi nanywe imiti hano ndeba koko. None se kudakira. Ariko igihe cyose kiriya kintu kizakiza kikaniga ntabwo bishoboka ariko nicyo kintera gusarara. Kuko rero mu gihe kiba kikiniga niyo twanywa imiti niyo twajya kwivuza ntabwo rwose byankundira. Ok, tubyibura ibihe byose nawe uri mukuru ugomba kwiyitaho, si byo? Ntabwo ntege. None ikibazo mfite Salomo kuki ataje kwiga nk'abandi? Salomo rero ntabwo nzi ikibazo yagize papa. Ahubwo rero rwose ashobora kuba adakunda kwiga amateka. Njyewe mama na gahunda ze zose zishyira mu bucuruzi. Wa muhungu ureko ameze rega nta gitangaza kirimo kuko n'ubundi yagarukiye tronko. Witegereje neza ubona ari umuswa ntabwo akunda no kwiga. Ntabwo akunda ishuri wa muhungu. Papa, Salomo yararakaye ngo nanze ko ngo mubere umugore da yarabinsabye ndabyo. Ahubwo hari agatekerezo nari mfite. Buriya umwemereye ukamwereka ko muri mu rukundo. Kandi wanamugarukiye nta kibazo ntiyacururuka tukatwegera tukaba inshuti noneho byamara kumara igihe ugashakisha impamvu yose yatuma ari ukwanga bimuturutseho icyo gihe noneho bikakuvaho bikerekana ko ari we winaniwe urabyumva gute na n'ubu sindumva ukuntu King Daddy yansinze bakamufungura ngomba kumusubiza muri gereza agapfiramo nta kintu turabizi neza ibintu by'urukundo ntabwo mbigira gusa imbabara pe winzana mu by'urukundo Sophie, gerageza rwose ubigerageze ubigereho kandi nzi ko uzabishobora. Ni ukuri kose n'utabishobora nzaba nsebye. Gerageza kabisa. Reka ngerageze mbibe ko yazakugarukira. Nta kundi. Ngiye kubikora ku bwawe. Uri mwiza mana ntawakuvaho. Uri mwiza mana ntawakuvaho. Ndakwiyemye witanya kunyura muri kano kanya kandi unyikira ubusa. Ugenda ukajya kunyuranya na Muneza mu gihe muca inyuma ugumva bizakugeza hehe njyewe wowe nyine reka rero mubwire Sophie uko wabigenza kose nzakora ibishoboka byose angarukire ariko wowe nutitwara neza Sophie ngo ureke kuntanya na so uzabibariramo kandi abikubwiye Vai José? Que é o máximo. É, te acho. Eu me sha uveze sha twire kuri shop ya Salomo bari bajye kwigisha gucuruza ariko mfa byari hatari pe aho gate kucyurinjajwa gute se kandi tara munamba wabize neza he wagize ngo se nawe munenganeze ngo ni Sofia werwa utaho umwanya ya Sofia hakubura hundi Unha buryo wazasaba visi membazi umugubo bona kwirwa uhemuka usuzugura abantu babayobozi cyangwa bitazaje dingira ingaruka kwe akuse nkawe kuri cyo gira umunwa kuruta itekana kubujije kwirukanka nyuma y'uriya musazi wawe none ngo ni Sophia none wagize gutyo uragenda uramurarura wamuhinduye nk'umusazi umuntu ari kubwira gusa gesto ko ukazamura ororo ubuse wowe kuri uri umuyobozi w'amabandi w'abantu babagome kamuna cyuruze ibintu biteme n'amategeko ubuse ubona bizakugeza hehe we yana amavangeli yawe hirya atware gasozi sishaka no kongera kuyumva nyamara bro yembo nukeneye ubwungo
uziko bya bintu agiye ukabwira Sophie Sophie nawe akagenda akabwira se none ubu basigaye birwa banikanika kandi cyane byose byatewe nawe uraseka subwo wari wafushye kwa kakombe kawe nani sideho cyakuzura kagorye ariko gate sinarabise koko ngiye mvuga mvuga iki se cyangwa se kwigira umwana mwese ako nge ukamenyere ukamenye nka soni akusunana ukamenyere uranje wahereye je baba nuko ibintu uvuga mbamo nutabivugishwa atari wowe ari nk'igikomere hari wagize cyuko vise meyakiri préfet de discipline yakwirukanye muri secondaire reka nkubwire Salomo biriya bintu nzibeshye ngire naho mbyumva yuko nko bijyanye no gucuruza ibwanje izina ry'Imana zahita ngutaba mutwari wabo watwese apari wabo bantu hari ikintu ugomba kumva ntabwo yakwirukanye ruko kwanze yakwirukanye ngira ngazamurireme ryo ya discipline yawe ariko uryibuka ko wakubise umwana agashiramo umwuka umuziza ngo yagutwara uyu mukobwa umukobwa se namunagane gye birantangaza kugeza aka kanya ntabwo urahinduka aho gukomeza kurushaho kumugona kubera iki bro ariko reka nkubaze abantu mwese mwigeze abarimu ba societe nta kindi mwirirwamo gusa no kwirirwamo utanga amasomo reka njye mikwibutse neza urabizi neza yuko wagarukiye muri Toronkome wowe uri n'umuswa sikiriza wowe uri n'umuswa njyewe navuye naviriyemo mu wa gatandatu anyirukanye anyangirije ubuzima njyewe naranatsindaga waruzi icyongereza gusa n'icyo wahimbiragaho gusa aranyirukana ndivamo ababyeyi banjye bari abakene ntibigeze babasha kuntwara muri privé yanyangirije ubuzima were wako nanjye azambona izina ry'Imana ubwenge I'm going to go to the house. Ari kumundo nandi umwana wajya no kwimenera amabanga. Ese ikimenyetso ufite uko nanjye wabivuze ni iki? Uri kintu ntamenya n'izina ngi hagusa. Mukuru aronyishe pe. Usko. Usko indaya zose ari kimwe. Wiyame. Wiyame indaya ni wowe. Yesindi indaya. Wakabimenye se noneho. Iyo uza kugira ubwenge ntago ari umenye ko ababyeyi bacu bara bakene ukamenteningu. Disprit. Shatuza. None reba tu, eh? Sato tuza wana uzabona nyine nawe utapata utapata cyamutema kuno yaje nakubwira guhinduka nta kintu bitwara nange ngombe shire hasi rayifuye wana kandi ndabikubwiye kandi ngenzana bigeraho urumva none umuntu arakubwira ngo umuntu yanyangirije ubuzima warangiza uko kazamura umutwe azabona wana gure nawe mapine sha Ako nyamara nubwo ndi murumuna wawe ariko wagiye tu cyo bitwara Ubasha Ya muri department ya ndabona wayitunganyije Yes boss Kandi kindi wowe komeza uyangiza Nigire mu byanjye nayo sigara mu byawe Okay Sabra na kirazo turi kumwe Ahoronge tu indayire ku mugabo ifite ikajya yirwa iheheta kuduhungu gusa nakubajije ikimenyetso ufite cyo kwinjira bivuze ni iki shanyine igishu yisi yacumana duhu mutima ubumwe igishu yisi yacumana ufatanya no gutabarana igishu yisi yacumana Ganze hakenewe kugumbo